Abantu barya inyama. Imana ishimwe. Imana ihabwa icyubahiro. Amen. Amina, amina, amina. Praise the and the just. Juste loras. Hallelujah. L'honnête gloire. Imana ishimwe. Jamais toute grâce. Muve mw'urungabangabo abamaze kwemera Imana, mubwire abana iby'ubwami bw'Imana ko bwegereje ye. Nuko rero nimugende uvuge ubutumwa bwiza ye. Muve mu rugabangabo abamaze kwemera Imana, mubwire abana iby'ubwami bw'Imana ko bwegereje ye. Dore igihe kiragiye, mutanga ubugingo bwanyu, abapfa none bizeye. Dore igihe kiragiye, kiragiye, mutanga ubugingo, abapfa none bizeye. Haleluya, dore igihe kiragiye. Amen. Imana iguhe umugisha, nsabiye umugisha mu byo umaze kutwigisha. Nari mvuze ngo mumutunge ibiganza aho twegeranye, Imana imuhe umugisha mwinshi. Imana iguhe umugisha mama na bwije rwose. Ijambo rikoze ku mutima wanjye kandi rwose ni ubutumwa bwiza butavangiye. Imana rero ibahe umugisha. Arashaka ngo dusome ijambo ry'Imana, nanjye umwuka yashyize ku mutima wanjye kugira ngo tubiganireho kano kanya. Riri mu gitabo cya mbere cy'Abami, ni igice cya 17, umurongo ni uwa 23. 17, igitabo cya mbere cy'Abami, hanyuma 23, aravuga ngo Eliya yenda uwo mwana amukura mu cyumba cyo hejuru, aramumanukana amushyira nyina. Eliya abwira nyina ati nguyu mwana wawe ni muzima. Uwo mugore abwira Eliya ati noneho menye ko uri umuntu w'Imana koko, kandi ko ijambo ry'Uwiteka uvuga ari iry'ukuri. Imana ishimwe. Mwakire ijambo ry'Imana. Turishimiye Imana. Ntekereza ko ni amagambo atari menshi ariko yakoze ku mutima wanjye. Imana ishimwe. Amen. Amen. Aravuze ngo Eliya yenda uwo mwana, aramumanuka amukura mu cyumba cyo hejuru, aramumanukana amushyira nyina. Eliya aramubwira ati nguyu mwana wawe ni muzima. Hanyuma 24, uwo mugore abwira Eliya ati noneho menye ko uri umuntu w'Imana koko, kandi ko ijambo ry'Imana uvuga ari iry'ukuri. Dushatse kugira ngo tuze gusenga muri uno mugoroba, tubwire Imana ijambo yadushyizemo irishyigikire. Imana ishimwe. Imana ishyigikira ijambo yagize gute? Yadushyizemo. Niyo nsanganyamatsiko cyangwa se niyo ntego nagize ngo tuganire. Amina. Amina. Ijambo Imana yagushyizemo igire gute? Irishyigikire. Yego Mana. Shama ndagukunda. Ijambo Imana yashyize muri wowe, ihamagara Imana yashyize muri wowe, Imana igire gute? Irishyigikire. Iyo usomye muri 17, ni igihe Eliya afashe ingamba zikomeye, asanga Ahabu aramubwira ngo nshingiye ku byaha urimo gukora, ntegetse ko nta kintu kizongera kugaragara, nta mvura izongera kugwa muri ino myaka 3 ndetse n'amezi 6, kandi si imvura gusa, nta kintu kizagira gute kizanaboneka. Batangira bagira ngo ni ibintu bitashoboka, ariko Imana ishyigikira ijambo Eliya yagize gute? Avuze. Imana. Oh, haleluya! Amina. Imana ishyigikira ijambo Eliya yavuze. Avuze. Aha bagira ngo Eliya arakina, aha bagira ngo ntibyashoboka. Babona umwaka wa mbere urashize, babona 2 irashize, babona 3 irashize, babona 4 irashize, babona ayo mezi 3 ageze gute? Ararangiye. Imana ishimwe. Amina. Bibiliya ivuga ngo iki? Hatera inzara ikomeye. Muri kwa gutera inzara, Imana ibona ko Eliya ashyigikiye ijambo ry'Uwiteka, ngo nuko Imana aramubwira ngo ntabwo uzasonzanya n'abandi. Imana imuha akagezi. Eliya ajya ku kagezi ngo anywe amazi yako. Haleluya! Imana ishyigikira ijambo ryayo riri muri wowe. Mumere Imana icyubahiro. Icyubahiro ni iki? Imana ibishyigikire. Amina. Urumva amajwi menshi. Imana ishimwe. Imana ibishyigikire. Irishyigikire. Ni umubonano w'Imana. Imana ishimwe. Haleluya! Tugiye gusenga Imana ishyigikira ijambo yashyize muri Yashyize wowe. muri twe. Hari amagambo Yesu yavuze ngo nibatemera mvuze bazemera ngize gute? Bazemera mvuze. Nibatemera mvuze, nibatemera mvuze bazemera ngize gute? Nkoze. Nkoze. Eliya yagiye ku kagezi ngo akajya atungwa n'ibikona, anywa amazi yo ku kagezi inzara yarateye. Imana ishyigikira ijambo ryayo muri we ngo igihe kigeze k'akagezi kagira gute? Karakama. Iramubwira ngo ndakwimuye nkuvanye ku kagezi. Ndashimira Imana ko iyo akagezi gakamye Imana igira ubundi buryo. Imana. Amen. Ubundi buryo Imana igira bwo gutunga abantu bayo. Hari igihe uburyo bwa mbere Amina. Imana ishimwe. hari igihe uburyo bwa mbere burangira, hari igihe uburyo bw'imiryango bwashira, ariko Imana igira ubundi buryo. Imana ishimwe. Ngo akagezi gakamye izuba ribaye rirerire, Imana iramubwira ngo ndakwimuye Imana ntugasohoke. ishimwe. Yego ma. Ndashimira Imana. Haleluya. Imana ishimwe. Imana ihimba. Hanyuma iramubwira ngo manuka ujye ujye i Sarafati, Imana ishimwe. haba Sidoni, hari umupfakazi uriyo, ntegetse kwagutunga. Eliya ngo aramanuka ageze i Sarafati ngo asanga uyu mupfakazi byararangiye, asanga arimo gutoragura udukwi, ngo asanga nawe asa n'ugeze ku gihe cya nyuma. Aramubwira ngo ndakwinginze nzanira amazi yo kunywa. Umugore barirukanka ngo ajye kuzana amazi. Eliya aramubwira ngo ntuzane amazi gusa, genda unzanire n'iki? N'umutsima. Umugore aramubwira ngo nkurahiye Uwiteka uhoraho, nta mutsima nsigaranye, n'agasigaye mu rugo ntako ngiye kuvuga n'umwana wanjye tukipfira, ni gake cyane rwose, gasa naho kadafatika. Eliya aramubwira ngo genda ukavuge, umanze umurireho akandi ukanzane, kuko Imana yavuzeho. Reka mbabwire ngo muri Imana yavuzeho nta cyaba. Imana ishimwe. Nta cyaba. Imana ishimwe. Nta cyaba. Imana ishimwe. Imana ifiteho umugambi, nta cyaba. Yo. Nubwo utafite ibyiringiro byo kubaho, mama, genda ukavuga ukanzanire. Kandi numva ijambo ry'Imana rivugiye muri iki, rivuze ngo iki? Riravuze ngo icyo kintu wari ufitemo ibyarangiye ntabwo kizabura ifu, kandi n'urwo rwabya ntabwo ruzabura n'iki? Amavuta. Mugore ngo yumvire Imana. Imana dushoboze kuyumva. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Mugore yumvira Imana ngo aragenda asonga agatsima ka Eliya. Eliya arabanza arakarya, aragenda ngo hanyuma ngo Eliya abana n'uwo mugore igihe cyose cyashize, abandi badafite ibiryo, bo ngo bajya kudaha mu giseke bagasanga ifu yagize gute? Irimo. Imana ishimwe. Bajya kureba mu rwanda rw'amavuta bagasanga amavuta yagize gute? Arimo. Arimo. Imana ishimwe. Hari ikintu natekereje. Eliya yakoze igitangaza, uyu mugore akomeza kurya umutsima ntiyemera. Uyu mugore akabona amavuta yiyongera ntiyemera gute? Ntiyemera. Ntiyemera. Ntiyemera Imana imurebye. Hanyuma mu gihe kigeze umwana w'uyu mugore aza gupfa. Aza gupfa. Aza gupfa. Hanyuma umugore abwira ati rwose biragaragara ko nta Mana ikurimo, waje kwibutsa ibyaha byanjye Uwiteka, ngo nuko yashinja ku cyo umugore yakoze. Reka mbabwire ngo hari igihe Imana ishinja ku cyo twagize gute? Twakoze. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Ashingira ku cyo uyu mugore yakoze, ashingira ku bwitange bw'uyu mugore, arangije ngo nuko azamukana wa mwana amushyira mu cyumba cyo hejuru, atakambira Uwiteka ngo nuko Uwiteka agaha ubugingo bw'uwo mwana. Eliya aterura uwo mwana amuzanira umubyeyi, aramubwira ngo dore umwana wawe ni muzima, wakoreye Imana. Imana ishimwe. Bashimwe. Amina. Imana ihimbazwe. Bashimwe. Haleluya. Haleluya. Amina. Bashimwe. Ijambo twasomye ryatubwiye ngo nuko uyu mugore abwira Eliya, aramubwira ngo menye neza ijambo ry'Uwiteka uvuga ni iry'ukuri. Ni iry'ukuri. Ni iry'ukuri. Amina. Ntabwo umutekano. Nashatse kuvuga iki kuri iki gicamunsi? Nashatse kubabwira ngo ijambo Imana idushyizemo Ni irishyigikire. iry'ukuri. Imana ishimwe. Tera ingabo mu bitugu. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Usabe umugisha usumba n'utanga, nusaba amahoro azari amahoro. Arangije avuga ngo menye ko ijambo ry'Uwiteka uvuga koko Ari iry'ukuri. ari iry'ukuri. Imana ishimwe. Menye ko ari iry'ukuri. Menye ko ijambo ry'Uwiteka uvuga Imana ishimwe. Haleluya. Imana ni ijambo ryayo. Amina. Amina. Imana ikunda ijambo ryayo. Imana igeze kubwira Yeremiya, yababwira ngo Yeremiya uzi iki? Arabatinze inkuru, yababwira ngo iyo nkuru niyo kumara iki? Niyo kurinda ijambo ryanjye. Imana ntabwo icyubahiro. Amen. Hari umuntu Imana igeze kurindira ijambo witwa Samweli, ngo Imana yarinze ijambo rye, ngo nta rimwe ryagwaga hasi ngo ritagize icyo rikora. Ijambo ryose Samweli yavugaga ngo ryaramashaga, ngo ryarakoraga. Imana ntabwo icyubahiro. Amen. Haleluya! Amen. Imana ishyigikira ijambo ryayo muri njyewe cyangwa se muri wowe. Imana ishimwe. Imana ishyigikira. Muri njye ishyigikira. Imana ishyigikira. Amen. Imana ishyigikira. Imana, reka mbabwire, Imana yigeze gushyigikira ijambo ryayo muri Pawulo, ngo kugeza igihe Pawulo yajyaga aca no ku barwayi, ngo igicucu cya Pawulo kikagira gute? Kigakiza abantu. Kigakiza abantu. Abantu bemera Imana. Umushwa igitambaro kiba Ibyitambaro byavuyeho, ngo haza kuza iki? Igicucu. Bati simfite gahunda yo kubakuraho mwese ngo mubarangize, ahubwo nijya ntambuka mujye mubashyira ku murongo, babashyira ku murongo, ngo yatambuka igicucu kikajya gute? Haleluya! Ngo gikozeho akagira gute? Akaba muzima. Imana ishimwe. Amen. Yesu amaze kuzuka, intumwa zashatse kujya kubwiriza, aravuga ngo muhemuretse, mwijya kubwiriza nta mbaraga mufite, ntabwo nakorana nawe, mubanze mutinde i Yerusalemu Imana ishimwe. mushake imbaraga. Dewa aravuga icyakora me muzahabwa iki? Imbaraga. Gute? Namanuka. Icyambe muzaba abagabo bo kumpamya. Amina. Tugeze mu gihe tubwiye guhamya Imana. Amina. Ngo Imana ishyigikira ijambo ryayo mu ntumwa. Yavuze. Alright, ndumva neza. Imana ishyigikira ijambo ryayo mu ntumwa. Haleluya. Ngo ku isaha y'isaa 9 wasanga hari nk'iki gihe, ngo uwitwa Petero ndetse nanjye na Yohana, ngo bari bagiye kwisengera, bahura n'ikirego Yego. n'umuntu wavugaga. Yego. Abana ukuntu bameze, ngo agira ngo bafite amafaranga menshi, ngo arabasaba, baramubwira ngo dukomeze uturebe ifeza n'izahabu ntitugize gute, ntitubifite, ariko Imana yashyikira ijambo ryayo muri twebwe. Imana ishimwe. Amen. Amen. Tukagira gute? Turakiguha. Asifiwe Yesu. Amen. Asifiwe Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Hanyuma umuntu akomeza kubareba, kuko yenda ko bamuhaye isezerano, ngo akomeza kubatumbira. Hanyuma ngo basohotse bamwegereye, baramubwira ngo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti gira gute? Haguruka. Ngo bakimara kubivuga, ndafashe Imana ishimwe. Imana ishyigikira ijambo ryayo muri bo. Umva, Yesu we. mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti simama, ngo ahita agira gute? Ahaguruka. Ahaguruka. Abarakize. Batisa bigenze gute? Ngo atangira gushimira Imana, atangira kwiterera hejuru, ngo abantu bose baza kuri Petero ndetse na Yohana, baza kubahurira, batima ati abangaba ni Imana. Petero avuga ijambo rikomeye, aravuga ngo ntimudutangarire, twebwe turi abantu nkamwe, ahubwo Imana yacecekeye ijambo ryayo muri twebwe, wa Yesu mwinshi mukagira gute? Mukamuhamba. Mugize gute? Niwe twese. Imana ishimwe. Amina. Imana Ndafashe. ishimwe. Haleluya. Amina. Birivuga iki? Abantu batamo hagati barabaza ngo ni imbaraga ki Nabo barabizi ko ari zibatera gukora. Data wera we. Haleluya! Amen. Barababwira ngo ni imbaraga zande? Za Yesu. Baravuga ngo Yesu niwe buye rizima ryazwe n'abantu, ariko ku Mana ryanditse rigize gute? Irikomeza imfuruka. Mu gice cya 4 cy'ibyakozwe n'intumwa kuri 13, ngo babone ubushizi bw'abanga bwa Petero ndetse nande na Yohana. Yohana. Yo. Mu cuku kubavuga nk'abafite kaminuza kandi ari abarobyi. Haleluya. Amina. Kubavuga nk'abahanga kandi batarize, ngo ariko baza kumenya ko babanye nande? Na Yesu. Iyo umuntu abanye na Yesu ashyigikira ijambo rye muri Amina. Imana ishimwe. Amina. Amina. Imana ishimwe. Ndanezerewe. Yego Mana. Ndanezerewe. Imana ishimwe. Mama twigisha ijambo rikomeye. Yego. Yavuze ngo nimuguma muri njye, Yego. amagambo yanjye akagira gute? Akaguma muri mwe, Akaguma muri munsaba icyo mushaka Muragihabwa. muzagira gute? Muzagihabwa. Hari Yesu yigeze avuga, aravuga ngo babiri muri mwe nibahuza umutima yo kugira icyo bakora, bazagira gute? Bazagihabwa. Bazagihabwa. Ikizabaho nibakinga bizakinginga, nibakingura bizakinguka. Yaduhaye iki? Ubutware. Imana ishimwe. Amen. Haleluya. Amen. Ajya kujya mu ijuru yaravuze ngo ngenda mbasigiye iki? Ubutware Wera. Haleluya. bwo kujya gukandagira inzoka Na na sikoropiyo. Aduha neza. Umwami adushyigikire. Aduha neza. Ndanezerewe. Imana ishimwe. Ola. Dayiwe. Imana ishyigikira ijambo ryayo Yo. muri twebwe. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Haleluya. Imana ishyigikira ijambo ryayo muri twe. Imana ishimwe. Ntabwo kubwiriza gusa bihagije. Ye. Dufite abantu benshi bamugaye. Imana ishimwe. Amen. Nabuze ndasenga mbwira Imana ngo nimba kuko hari aho umwe yageze avuga ngo nimba nkugiriyeho umugisha. Ni Mose. Nimba nkugiriyeho umugisha ukabutse ntutume ngenda njyenyine, ntudukure ino, utumanye nande kw'inzira igoye, kw'inzira iruhije, ntudukure ino, nimba tukugiriyeho umugisha. Amina. Amen. Imana ivuga ijambo rikomeye kuko wangiriyeho umugisha, nakumenya izina n'icyo uvuze ngize gute ndagikoze, nzaza kugira neza kwanjye kose imbere yawe. Amina, amina. Uyu mugoroba Imana yadusuye. Imana ishimwe. Imana ishyigikire ijambo ryayo muri twebwe. Imana ishimwe. Imana icyatumye intumwa zemerwa, Imana yashyigikiye ijambo ryayo muri Imana ishimwe. Amen. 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 Kiratuma tugira agaciro muri iki kinyejana. Ni Ni ukwishyikira ijambo ryayo muri twe. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Yesu nawe buriya ngo kugira ngo Yesu bamwemere, Imana yamuteye iteka ishyigikira ijambo muri Kristo. Amina. Muri wumva cyane ngo abantu benshi bamuteraniyeho, ngo cyane wa mudamu yazaga kugira gute kumukoraho. Yego. Yesu Imana akikije ijambo ryayo ngo nuko isoko maze igira gute irakama, abantu ntibabyemera. Muri ako kanya haza uwitwa, haza abantu bavuye kwa Yesu batumira icyo umwigisha, umwana ntagihari ahubwo yapfuye. Yesu avuga amagambo akomeye, ndanezerewe, aravuga ngo bihore bareke, reka ndaje nkore. Ngo mutarangije manukana na Petero na Yohana ndetse na Yakobo, ngo ageze kwa Yari, ngo arangije yinjira mu nzu, ngo asohora abantu, avuga ijambo rikomeye, aravuga ngo tarisa kumi, gakobwa ndavuze ngo gira gute haguruka, ngo ntibamwemere, ntibemere ibyo akoze, ntibemere ibyo avuze, ntibemera ko ari ukuri. Ngo arangije ashaka kongera kwerekana ko ijambo rye ari ukuri. Amina. Amen. Ijya kwa Lazaro, Lazaro ararwara, byaturutse kuki Lazaro arwaye. Imana irashaka gushyigikira ijambo ryayo. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Oh, haleluya. Irashaka gushyigikira ijambo ryayo. Yo. Lazaro ararwara agera kure, batuma kuri Yesu, urukundo agize gute ararwara, avuga ijambo rikomeye, aravuga ngo ntabwo arwaye, iyo ndwara mbese yo kumwica. Ni ukugira ngo iyi irashaka gushyigikira ijambo ryayo, ni ukugira ngo imirimo y'Imana igire gute yerekanirwe muri we. Oh, haleluya, haleluya. Ageza n'aho apfuye, urupfu rurarufata, arapfa, baramuhamba, bazi igihe cyo gutegereza biranga. Hanyuma Yesu ngo ahaziye ahuye na Mariya, Marita aramubwira neza kuzaka, ntabwo musaza wanjye bagize gute aba yapfuye. Amubwira amagambo akomeye nakunze, yaramubwiye ngo nijye kuzuka ni ubugingo, nubwo umuntu yaba yarapfuye azongera, nzashyigikira ijambo ryawe yongere abeho. Nibyo ku minsi y'imperuka, reka mbabwize ukuri, hariho n'ibintu Imana ikora imperuka itaragera. Imana ishimwe. Iyo Imana ishyigikira ijambo ryayo muri wowe, ikora n'ibitangaza imperuka itaragera. Imana ishimwe. Ndanezerewe. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Arangije amubwira amagambo akomeye. Imana ishimwe. Aravuga uyu munsi ntiwizere ubwiza bw'Imana. Amina. Ngo ageze imbere gato. Yego. Ndanezerewe. Amen. Akubitana na Mariya ngo azabe Abayuda bamukurikiye, bageze aho Yesu ngo Mariya yikubita imbere y'ibirenge bya Yesu, amubwira amagambo nk'ayo atayabwiye, amubwira ngo niza kuza kare ntabwo umusaza wanjye yagize gute yapfuye. Yesu aramubwira ngo ninjye kuzuka n'ubugingo, nubwo umuntu yaba yapfuye yakongera akabaho. Oh, mwikirize ngo amen. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Nubwo umuntu yaba yarapfuye, yakongera akaba, yakongera akabaho. N'umwana uriya mupfakazi yabayeho. Imana ishimwe. Nubwo umuntu yaba yarapfuye, Yakongera. Imana yamuzura. Mu maboko y'Imana harimo imbaraga zishobora kugira gute rata, zishobora kuzura umuntu wapfuye akagira gute, akazuka. Muhereze Imana icyubahiro, turi imbere y'Imana. Haleluya. Twaje gusenga. Imana ishimwe. Twaje gusenga. Haleluya. Twaje gusenga. Imana ishimwe. Twaje gusenga. Oh, Papa wetu we. Hanyuma ngo Yesu arapfa. Akimara kurira, Bayuda ngo baramunyega, bati kwa kugira ngo arakora kwa Mana afite imbaraga, ntaba yarabujije uyu gupfa, ariko ngo yari azi icyo aza gukora. Reka mbabwire ngo nubwo ubabaye, ariko Yesu azi icyo azakora. Imana ishimwe. Imana Imana ishimwe. ishimwe. Imana ihimbawe. Imana ishimwe. Oh, haleluya. Haleluya. Imana ishimwe. Avuga amagambo akomeye, aravuga ngo nimunyereke aho mwamushyize. Bamanukana Yesu bamujyana ku gituro. Ageze ku gituro, yego, ngo nuko aravuga ngo nimukureho igitare. Marita aramwegera avuga ati mwigisha, ntukore ikosa kabiri. Amambere ko Yayiro ntibabyemeye, uzi ko habaye agasigane ngo uyu mwana yaragishyushye, utaza guseba nubwo aha ngaha utadusuye, twe twarakubabariye, uwo muntu wacu n'ubundi ntabwo twakugirira nabi, utiteza Abayuda. Yesu arangije ngo asa n'umwigijeyo, aramubwira ngo nakubwiye ko niwizera uri bubone ubwiza, uri bubone ubwiza bw'iki. Haleluya. Nshatse kuvuga ngo iki, ngo muri ako kanya yahise araba, ngo areba hejuru, aravuga ngo Data, nsanzwe nzi kunyumva, mpamvu nakoze ibi, none ndagira ngo nemeze abantu batigeze bemera. Haleluya. Haleluya. Ikora ikemeza abaturage batigeze bagira gute. Imana ishimwe. Wavuze ko ukijijwe ntibemera, vuga ni kuri yani wese. Tukeneye ko Imana ikora ikintu Bakemeza abantu cyatuma abantu bagira gute. Bemera. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Imana ihimbaze. Oras. Praise the Lord. Natushime Yesu. Just in me. Amina, amina, Amina. amina. Haleluya. Amina. Amina, Ntabwo nzi kunyumva. Imana ishimwe. Ntabwo bikoze kumuhindura. Amina, amina. Nemera amaboko yawe. Haleluya. Nemera imbaraga zawe. Imana Nemera ubudahangarwa bwawe. Ntabwo nakoze iki, ntabwo Lazaro apfuye, ntabwo yamaze iminsi yose, kwari kugira ngo Abayuda babone ko nta rumuntu. Imana ishimwe. Reka mbabwire, ntabwo Imana ikorera umuntu. Mama, ntabwo Imana ari umuntu. Ntabwo Imana ari umuntu. Imana ishimwe. Kandi si n'umwana w'umuntu. Nta wundi uzaba umuntu. Imana ihabwa icyubahiro. Oh, haleluya. Haleluya. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Batera hejuru n'ijwi rirenga, aravuga ngo Lazaro agira gute, sohoka. Ngo muri ako kanya uwapfuye agira gute, arasohoka. Nicyo gitangaza cyemeje Abayuda, Imana ishimwe. cyemeje Abayuda. Imana ishimwe. Abantu twaramwihambiye, twagiye ku kiriyo, iki cyo ntitugihakana, ntitwongera kumuhakana. Kandi yaje aboshe. Kandi yaje aboshye. Bya bindi twambaye. Barihukiye usanga ntiyamutse, barangije ngo nuko bahita bemera ko yagize gute, kwaba Imana. Haleluya. Imana yabinejeje. Yesu aracyakora. Haleluya. Amen. Amen. Yesu. Amina, Holy amina. Sikina Jam. Haleluya. Praise the Lord, Era. Sing and honor. Ishimwe Yesu. Ntabwo twiringiye umuntu. Imana ishimwe. Ntabwo twiringiye umuntu. Uko ni ukuri. Ntabwo ubwo ari umwana w'umuntu. Imana ishimwe. Ntabwo twavuze ngo Imana ntabwo ari umuntu. Amina. Ntabwo ari umuntu ngo ubeshye Imana. Kandi si umwana w'umuntu ngo yicuze. Ibyavuye mu Si kanwa. Imana yavuze. Zabisohoza. Ntabwo isaba amaporo. Imana. Ntabwo isaba ubufasha. Haleluya. Imana amatora. Haleluya. Imana isaba. Hola. Ntabwo Imana isaza. Ntabwo Imana icuya. Ntabwo Imana icuruka. Imana ifite imbaraga. Oh, amaboko. Imana ihabwa. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Yigeze yabwira Mose amagambo akomeye, yarabwira ngo ejo nzakwangira abisirayeli bagire gute, banje. Ariko ati se uwo manje kubabara mbere ko ngo bazajya manje kubabara. Imana ibwira Mose, aramubwira ngo none urabona akamoko kanjye atagize gute, atari magufi, ngo bigeze hejuru witegeka kumenya kugira gute urahuka amakinya. Imana ishimwe. Imana ihabwa icyubahiro. Amen. Send Amina, what amina, amina. Praise and just. Yeah. Jesus Loras. Hallelujah. Nostra. L'onestante God. Imana ishimwe. Jamais toute grâce. Bemera Imana. Buriya muremera Imana iri muremeye. Ntabwo ubugari bwamwemeje. Ntabwo amavuta yamwemeje. Ariko Imana ikoze ikintu cyo kumuzurira umwana. Imana Aho noneho menye neza ko ijambo ry'Imana uvuga ari iry'ukuri. Imana iri muri wowe. Atari ubupfapfa, atari ugupfundikanya. Keneye kubona amaboko y'Imana. Keneye kubona amaboko y'Imana kugira ngo n'abaterera bagire gute? Bemere. Haleluya, haleluya. Amen. Imana idutere iteka, Imana idushyigikire, Imana idushyigikire, Yego, Mana. Imana idufashe Yego. kugira ngo n'abatari bemere bemere. Imana ishimwe. Imana ibamere umugisha. Amen. Imana ishimwe. Imana ibamere umugisha. Amen. Hari abashimwe abashimye ntibemere. Narigeze ngo dusenge. Imana ishimwe. Ola. Dai. Narigeze ngo duhamagare Imana. Hallelujah. Narigeze ngo twinginge Imana. Yesu. Yesu ntabwo. Jambo Imana yagushyizemo. Yego. Jambo Imana yanshyizemo. Imana ishimwe. Jambo ry'Imana tuvuga. Hallelujah. Bigaragare ko ari iry'ukuri. Imana ishimwe. Batemera bemere. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Nibatemezwa n'ibyo tuvuga, bemezwe n'imirimo Imana igize gute? Ikoze. Hari Imana ikora ikintu, buri wese ntagire gute? Ntagishidikanye. Agaceceka. Ngo n'Abayuda baragambanye bavuga ati ibi bintu nta muntu wabihakana. Uyu muntu yarapfuye. Twaramwishyinguye. Twaramushyinguye. Wenda kwa Yayuda twari twavuze ko umwana yari agijuye, twari twavuze ko yari buze kuzuka n'ubundi, ariko si ntiyari amaze iminsi irenga ine Igituro. ari mu gituro gusa twabihaka. Bazi ko yanuka. Mama, Imana ikora ikintu Cyemeza abantu. cyemeza abantu. Nukuri ni igiti. Ntabwo wakomeza ngo bikunde, ariko hari ikintu Imana ikora ku buzima bwawe, abantu bakagira ngo terasi bakamenya ko ijambo ry'Imana tuvuga ari iki, hari iry'ukuri, Ari iry'ukuri. Reka bimenyekane. bakamenya ko Imana wasenze Ari yuko. atari umuntu. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Hari ijambo Imana igeze kubwira Mose, iramubwira ngo Farawo natemezwa n'ibyo uvuze, azemezwa n'ibyo ugize gute, n'ibyo ukora. Amen. Nawe njye namuremere azamenya ko ndi Imana. Haleluya. Imana ishimwe. Imana ihimbaza. Ndagira ngo dusenge. Oh data wera we. Ndagira ngo dusenge. Imana ishimwe. Uyu mugoroba Imana igutiza amaboko. Imana intiza amaboko. Yesu. Ijambo ry'Imana riri muri wowe. Ijambo ry'Imana riri muri njyewe. Imana irishyigikire. Imana ishyigikire Imana. Twatangiye kurya neza. Imana yatubwiye ngo nimuguma muri njye. Muzagira. Amagambo yajya kuguma muri mwe. Yewe Yesu we. Munsaba icyo mushaka cyose Muzagira. muzagihabwa. Imana ishimwe. Bongeza rya soma. Imana ishimwe. Perezida Gloria Charminia. Haleluya. Buri wese ahantu aherereye tugiye gusenga Imana. Imana ihabwa icyubahiro. Ijambo ry'Imana riri muri wowe. Umuhamagaro w'Imana ukurimo. Mana iwushyigikire. Mana iwushyigikire. N'abataremera bemere. Imana ihabwa icyubahiro. Nimuguma muri njye, nimuguma muri njye, magambo yanjye akaguma muri mwe, munsaba icyo mushaka cyose muzagihabwa. Mpamvu Yesu bamwemeye, bemejwe n'ibitangaza yakoraga. Imana ihabwa icyubahiro. Bemejwe n'imirimo yakoraga, bemejwe n'amaboko y'Imana. Hari ibintu Imana ikora abantu bakemera Imana utavuze byinshi. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Na Petero yageze kwa Koroneliyo aravuga ngo noneho menye ko Imana itarobanura Tarobanura. ahubwo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka, Imana igira gute? Iramwemera. Yemezwa n'iki? Imana ishimwe. Imana ishimwe. Yarabonye wuzuye umwuka wera, yarabonye batijwe mu mwuka wera kandi abanyamahanga. Aravuga ati menye neza ko Imana itarobanura ku butoni, ahubwo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka, Imana igira gute? Iramwemera. Imana ibamere umugisha. Reka dusenge Imana, dusengere muri iri jambo. Imana ishyigikira ijambo ryayo muri wowe. Iyo uriya mwana aza gupfa bikarangira, byari kuba ari ikibazo. Kandi si kuri Eliya gusa, na Elisa byamubaye. Muribuka ko wa mudamu ari mu cyacu yadusomeye ngo umwana yari amaze guhanurirwa, ngo umwana yaje gupfa, umugore aramuzamukana amushyira mu kumba ko hejuru, ajya kureba Elisa. Ageze aramubwira ati muntu w'Imana, sinigeze gusaba Imana urabizi, none wa mwana agize gute yapfuye? Elisa yoherezaho Gehazi, Gehazi ngo aje kumusengera, umwana ntiyazuka. Umugore aramubwira ati muhaye Uwiteka uhoraho, ntabwo ngusiga aha ngaha turajyana. Ngo ageze Elisa arazamuka ajya mu cyumba cyo hejuru, ngo atakambire Uwiteka, yinginga Imana, Imana ishyigikira ijambo ryayo, ngo nuko umwana arakanguka amusubiza nyina. Haleluya, haleluya. Yes. Imana ishimwe. Imana ihimbaze. Amusubiza nyina, amusubiza mama we. Ijambo ry'Imana rirashyigikirwa. Imana ishimwe. Barikunda gushyigikira ijambo ryayo, barihabwa icyubahiro. Amina. Rwose Imana ishimwe. Amen. Imana yavuze igitera inkunga, Imana iguhagurukije iragushyigikira. Imana ishimwe. Orashi Data wera we. katubwira Imana Imana ishimwe. ijambo ryayo muri twe, Imana irishyigikire, ishyikize imuritse n'ibitangaza. Imana igira ikintu ikora, Imana ihindura ibintu, Imana ikora ibidasanzwe. Tumva twasenga, Imana ibapera umugisha. Imana Bari hafi aha ngaha, reka duhaguruke dusenga Imana. Don't stay very glory eternity. Hallelujah, hallelujah. Bakesangijanami era. Hallelujah, hallelujah. Stante glory eternity. Jatotari bring for my justice. Oh, hallelujah. And it stay glory eternity. Oh, hallelujah. Venon still on Hallelujah. Jetu dekante diesasoma. Oh, hallelujah. Rekonde ndahazimiwa. Yo. Buri wese ahantu aherereye. Yo. Montrante glory eternity. Nafata umwanya tugiye kwinginga Imana. Oh, hallelujah. Turashaka kubwira Imana iki, Imana iki ijambo ryayo muri twe, Imana itere inkunga mu izina rya Yesu. Hallelujah, hallelujah. Ntabwo dahazi ene just. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jenaste glory era jetutagrame ena. Imana ashyigikiye Kalebu abwira Yosuwa hababona gutyo Uwiteka yatuvuzeho. Imana iramushyigikira, akubita abanaki, akubita abanaki arabirukana. Imana ashyigikiye Dawidi Shyigikira ijambo ryawe Mana mu kanwa kacu. Ntabwo ati Imana yabanye nanjye, nkaba nanjye nica intare, nica idubu, n'uyu mufizi utakebwe azapfa nk'imwe muri zo. Imana ishyigikira Dawidi, iherekeza ibuye rya Dawidi ngo rikubita Goliyati, yikubita hasi yubamye. Imana ihabwa icyubahiro. Imana ishimwe. Kuvuga ko Imana ishyigikira ijambo ryayo muri twebwe, iherekeje ndetse n'ibitangaza. Umwami wa umugisha. Kera bakwiriraga mwami. Hallelujah. Bana mu mahoro. Sifa ni zako Baba. Kandi tugufite. Ntabwo twifuza undi murengezi. Isi itarabaho, imisozi itarahunga, kera kose uruko bahoze ibitero buteranye. Tugize icyifuzo gikomeye. Shyigikira ijambo ryawe muri twebwe. Watuvuzeho Mana. Shyigikira iryo tuvuze. Cyerekanye ko wavuganye na Eliya nuko asengye n'umwana akazuka. Cyerekanye ko wavuganye na Eliya nuko abantu basonze we ntasonze. Cyerekanye ko wavuganye na Eliya nuko yongeye gutegeka imvura, imvura ikagwa ariwe ubivuze. Umwami ahabwa icyubahiro. Umwami ahabwa icyubahiro. Hallelujah. Tega kandi uganze. Ora uburyo isoko y'ububyutse. Shyigikira ijambo wayivuzeho. Hallelujah. Shyigikira ijambo wavuze kuri sisiteme dusengamo. Mana ihabwa icyubahiro. Shyigikira ijambo rya Eliya, shyigikira ijambo rya Elisa, shyigikira ijambo ry'isoko y'ububyutse. Barukora ibitangaza ubuntu bw'Imana bwawe. Orari bavuganye natwe turabizi. Hari ibintu wavuze bikomeye, hari ibintu wavuze bitangaje, mubishyigikire. Mu izina rya Yesu Kristo. Izo Mose yavuze ntabwo ko turi kumwe nawe, ni ukujyana natwe rwose. Ntabwo ati mutajyana natwe mudukura ino. Hari ababyeyi barimo gusenga kano kanya, hari abagabo bateranye. Hari abakobwa bateranye cyangwa bavuzeho nturishyigikire, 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 nturishyigikire. Babona amaboko yawe. Imana bwanze itangaza gikoreke. Babikora ibintu bikomeye, babikingura imiryango, ijambo muriyerekeze, amatwi yose aryumvishe, ntabwo bihinduka, ibintu bihinduke, ibintu bigenda neza. Babikora imirimo, Imana ikora ibitangaza. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Washyigikiye intumwa bana nazo, natwe dushyigikire. Umukobwa wumvishije ijambo, reka ndebe ibintu bikomeye. Umugabo wumvishije ijambo, reka ndebe ibintu bikomeye. Umubyeyi wumvishije ijambo, reka ndebe ibintu bikomeye. Imana ikora ibidasanzwe, Imana ikora ibidasanzwe. Urakoze kudusuye, urakoze kubanye natwe. Dukomeye Imana mu mashyi mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana igira amahoro. Imana ishimwe. Asante. Haleluya. Amen. Hola. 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 Hola.